Nzakugene ko. Ariko ungira ute ko nsanze byitsindagiye muri bote? Mba wanze igendere, ndazana sibo. Hafi ya bitatu. Ndumye twicirwa hano n'icakasha. Hajya umugore arampatse cyangwa ndamutunze? Ave acha rwana we, nze nkwereke. Dore hano. Dore hano. Kumanuka urimo kumanuka. Vayo. Dore rero. Niyi ngiyi muze. Sinangaye ko niba wagize ngo ntirakirana. Wayumva. Iyo ngiyo yaruraga abashwi 60. Zatangiye gutera. Iyo yaruraga abashwi nka 80. Gashobora kuba wendaga gutera. Ushaka angahe rero musaza? Ushaka angahe? Nshakamo 9000. Akomeza, 9000 se bigura inkoko ingana gutya y'umushwi? Mwamanga. Itaratera na rimwe. Mwamungahe? Ye, nkurikije wenda n'ukuntu numva ari ibaba gusa, ndagukubita n'inoti yanjye y'icyatanu. Ngahe? Atanu. Gusa ni umushwi. Mbese ubu yari yatera n'umunsi n'umwe? Mbe rero. Gira 4000. 4000? Reka si ukukubeshya, ndagukubita inote ya 2000 iriho ikawa, uvuga ati ni amacupa abiri ya turubu, nimba we winywera n'ubundi agapfundikiye. Ndi rudahangarwa urugamba mu mutwe rwacu, banyitaga mwanzi w'ababisha. Gira ibihumbi inoti ya 3000, mba wanze igendere, ndazana sibo. Inote ya 3000? Eh. Ya 3000. Mba wanze ndizanira sibo. Maze n'ubundi ntaho badashora. Kamure. Nyagasambu rirabira. Zabuze ko yakenye ibijumba, nta kibazo ubwo ufite. Sha, undi muntu yagurisha inkoko iri gutera nijoro, ariko nguraga no kurangurira hirya mu ruvunda. Nsigaye narabonye isuka aho ngaho za Nyabugogo, hariya bashyize ibagiro bashyiramo inyamaswa nabyo, amatungo ari mazima zigahita zisohoka. Hanze ndebe muzehe naguha menshi, ndabizi abasaza b'iyi minsi ntabwo mukigira uko. Aha, ubwo si ubwo wakwibesha wewe. Muzehe, inkoko ko idashaka kunyijyana? Mbo, umva, wanyura ino hirya mwa, ntongere gucana twinjire. Izi nzira z'iyo ngiyo. Nta muntu winjiriye iwanjye uhasohokeraga aho yari yinjiriye. Izi nzira rero z'aho ngaho sinzizi rwose iki. Aya mafaranga muri kugabana ni ay'iki? Amafaranga muri kugabana ni ay'iki? Iki si bikureba hirya. Inkoko yanjye, inkoko niguriye muri koperative, nagura n'urukweto ngo nambare, n'amafaranga nayakoreye muri koperative. Agura ifirimbi ikarindagirira. Ntereza inkoko yanjye nigende. Urebe iyi minsi muzehe, nsubize amafaranga yanjye. Si wowe urayimuhaye? Subiza amafaranga yanjye, uru ni urugo. Akuru nawe Yirukankane. urikina wese, ubwo yimuhaye gute? Ubu nirukanke bamvugiriza induru, usanga ndi gukubitwa iz'imbwa, ntari umujura. Ntuyabireho rero. Yego, ko umva tworo Ngampereza inkoko yanjye. tworohera. Mpereza. Uriya ni umugore n'igisambo, mbimenye. Ngo? Igisambo Ni mama agenda. Aba yamvunnye we. Have sha. Muze abasamba. Ndakwiyamye, ngampereza nanjye inkoko yanjye, nose wowe uyimuhereye iki? Umva, reka tworoherane, sibyo? Ngareka ngo heho makeya. Umaho make ndungutse cyangwa ndi None nje nahoze ndi kutemberera Gwiki ubuki. gwiki, ubwo ndimo ndunguka noneho. Ngareka nsiganyize. Umva, nakugurira icupa mbishaka kuko wenda uzampa iyindi mari, Cyari. ariko nta n'iryo nanakugurira atasiyo hanyaka imari Anda njyewe sha. ureba umwanya unkuye ku Ntari ariko reka nkugeze na hano hirya, erega mwana sha. Kubera tuvuye hano wanyihinduka amaya. Ngaha ndasi cyane, ariko sha nawe ubibaze nabi. Ushaka kurya imizigo y'abagore gusa. Ntari, ariko nta mwana urampemukiye sha. Wayagenda. Gushaka umugore mubi we. Oya, ariko nanjye ubu ni ubuka kanshakishiriza izindi nzira. Nkamye ikimasa sha. Kibu kituguyeho giteko. Kadata cyaka cyambanye icyorezo sha. Ubu nkora iki? Nyamunyu narayitanze. Nabyo ahazabimenyera baje kuyitema zampa mama. Aze nkwereke. Ngiye kudaha ibishimbo. Ndabisohokana neza. Manze ndunguruke ndebe aho kiri. Mite ndebamo nk'ibiro 2. Zima makuruma nta kiri muno ntacyo. Hirya ni hoho yababaye ihuniwe. Siri wagiye niko sheri ashirira amenyo. Ndapimurirayo kuzikosha. Kubikoze ibi nabyo neza. Ibishyimbo bijyanye he? Ibyo bishyimbo bijyanye he? Ariko nzakugira inteko. Ariko ungira ute ko nsanze byitsindagiye muri bote? Mbese uhora undebe ubu nkumvaga mwabishyiriye mu igote. Ese uragira ngo bigende ute? Nase mubaga muri kubintega muri kuntegamo ibiki? Dore nta gishyimbo cyawe gisigayemo. Wambwiye ko ufite icyaka cy'inzoga. Basi reka njya kubikugurishiriza nyikuzanire. Reka njya kubikugurishiriza nyikuzanire ariko ugira akakunyiba. Ariko kuki ukunda kunyiba? Ngaho. Reka nzaze njye ndakashyiraho n'ibindi nyikuzanire ariko nkuzanire inzoga. Ntacyo ntiwumva se? Ariko cyangwa nakuzanye ngo ukundaga. Ni mama. Ndagiye ariko ntuzongere kunyiba icyo nzana cyose kandi ucyaciye. Umva se urebere kwa Ntuza hariya kwa Kajemerege. Ntugiraga inzoga nziza. Genda. Reka ngende ariko nubona ko n'uyu mwana wacu akeneye kuzabaho urabona njyewe niba ntwite uzajya ufite ibyo byose ukagurisha. Reka zirava mu karinda yuko bandatira si abona byaye bo bamariye. Kiraza gihe kisa. Mfashwe kabiri nyamara ibintu nta mugisha mbifitemo. Maze nk'abuzukuru babimenye ngo ndi kwiba nshaje. Kurikira nyinywere ku kabari. Nta nzoga yo kunywera mu rugo ibaga iryoshe se kuba ndaganira na banywanyi banjye.